ikaze ku rubuga rwacu Rising Engineer 2020. Kongere tubashimire abakomeje kutwereka ko muri kumwe natwe mu biganiro byacu bitaranye tugenda tubagezaho. Uyu munsi twongeye kubatembereza imijyi yunganira umujyi wa Kigali mu Rwanda, tukaba tugiye kujya by'umwihariko mu majyepfo y'u Rwanda, aho tugiye kureba umujyi wa Huye uri mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo. Uyu mujyi wa Huye rero icyo winjiramo uramutse ugiye na bisi uvuye i Kigali gaca Muhanga, Ruhango, Nyanza, wakirwa na gare nziza cyane Huye Smart Complex Car Park. Ahangaha niho bisi izakugeza cyangwa se wafatira bisi yerekeza mu bindi bice bitandukanye by'u Rwanda, cyane cyane bice by'Amajyepfo n'Uburengerazuba. Mubwira ko muri iyi gare harimo ibintu byinshi bitandukanye wakwifashisha. Ku zindi serivisi wakenera uzasangamo aho kuruhukira, aho gufatira amafunguro hazwi nka restaurant, kandi uzasangamo naho kwiherera, ubwiherero bukoze neza cyane bufite isuku rwose, ndetse kandi uzasanga na internet wifi iguha internet y'ubuntu. Iyi gare kandi ifite imodoka zerekeza mu byerekezo bitaranye by'igihugu cyacu, aho uzasanga imodoka zerekeza zifata umuhanda wa Nyamagabe Kitabi Rusizi, wabona ko ari imodoka zifata icyerekezo cya Nyanza, Ruhango, Muhanga, Kigali, wabona imodoka zerekeza ku Kanyaru, ndetse n'imodoka zerekeza mu karere ka Gisagara. Igare kandi wayibonamo taxi voiture, ntuzagira ikibazo nugera muri gare ya Huye wabona taxi voiture. Ikindi kandi ushobora no kwafatira akamoto. Yego rwose, iyi ni imwe muri gare nke cyane mu Rwanda zirimo kwemerera moto kuba yakwinjira muri gare ikagezamo umugenzi cyangwa ikamukuramo. Gare wasangamo imihanda ijya mu byerekezo bitandukanye: Huye, Nyanza, Muhanga, Kigali, Huye, Nyamagabe, Rusizi, Huye, Akanyaru na Huye, Gisagara. Dukomeze gutembera umujyi wacu kugira ngo dutembere uyu mujyi neza. Mureke twerekeze mu gace gahera uyu mujyi. Ubwo maze kugeramo wafashe ka kamoto, wafashe taxi voiture cyangwa se n'ubundi buryo bwawe, wagenda ukajya ku mpera y'umujyi ugahera mu irango. Aho ngaho mu irango uzabona yuko hari ibikorwa bigaragaza ko uyu mujyi umaze igihe kirekire, kuko aha ngaho uzasanga isoko rya Rango ririmo ibintu byinshi bitandukanye wakenera. Uzakomeze kandi nuva mu isoko rya Rango ukomeze ugaruka werekera mu mujyi, uzahabona amaduka, amabutike, amaresitorant, ndetse naho wafatira amacumbi hatandukanye muri kano gace ka Rango werekeza Tumba. Aha naho mu mujyi wa Huye. Warigeze kwiga muri Kaminuza y'u Rwanda i Butare cyangwa se Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, kuba iki gihe ndakeka ahangaha mu irango ari ahantu uzi cyane, kuko ntabwo bishoboka ko watembera ngo uhamare iminota itanu utarabona umunyeshuri wa kaminuza. Ntabwo bishoboka rwose. Mu irango abantu barahazi cyane, kandi abanyeshuri ba kaminuza barahatembera ku gipimo gishimishije. Yuko harimo ibintu byinshi cyane, harimo amaduka, harimo amabutike, wafatiramo ibintu byinshi cyane wakenera. Komeza rero dutembere na Rising Engineer nk'inshuti yacu.
tugutembereze tukwereke uyu mugi wahuye umugi uhindura amazina menshi kuva kera wakwitwa Astrida ukaza guhindura kitwa umugi wa Butare ubu ngubu karimo kwitwa umugi wahuye haracyari ibirango bigaragaza yuko winjiye mu mugi wahuye mana murabona kano gaseke kabumbwe n'umuhanga kavuga ngo ikaze mu mugi wahuye itumba aho turi rero ni itumba mana iyo rompo nziza cyane cyashya yubatse ari mana niyo nzu nziza nayo wagira mukabona na mu service zitandukanye ubwo bashaka bakorera business kandi namwe abene nkandi abacike kuko aha ntaga ari kure rwose ya kaminuza y'u Rwanda urana yuko umujyi wahuye urasukuye bakora imihanda myiza cyane ijyanye n'umujyi wanakarakarompwe ne keza cyane kari itumba aho ngaho nugera muri karakarompwe uzamenye ko uri mu mujyi wahuye uri mu gace ka tumba ari uburenze kuri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye iyo rero uvuye itumba ugaruka mu mujyi ko nabikubwiye ugera kuri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ni ishami ryigisha ubu amasomo yibanda cyane ku bugeni ndetse na sciences sociales cyangwa social sciences ubu ngubu ahanga abandi bakereta kuri kaminuza y'u Rwanda i Butare urayibona inyubako nshyashya zigezweho irimo amacumbi y'abanyeshuri ahangaha nuhagerwe mu kubona izi nyubako zirimo kugeza kuri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye aho abahanga mu Rwanda benshi banyuze bakarishya ubwenge abangaba kandi nibo usange kaminuza ifatiye runini cyane uyu mujyi wa Huye kuko ifite byinshi isobanuye kuri uyu mujyi wa Huye ngira ngo hari ramutse ihagaze mu mujyi wa Huye ubuzima bugahita buhagarara koko hano hari kaminuza habari n'izindi business nyinshi ziza ziyegereye aya ngaya na macumbi yubatswe hano hafi ya kaminuza n'ari rusengero rwo murarubona hafi ya kaminuza y'u Rwanda iyo kandi ukomeje utembera uvuye kuri kaminuza y'u Rwanda ukinjira mu mujyi gatoya bitugera kuri IPRC Huye IPRC Huye n'icyo nacyo kirimo gufasha muri iyi minsi mu kongerera abanyarwanda ubumenyi mu bijyanye n'ubumenyi n'ikoranabuhanga nacyo kirimo kirabikora neza niba ufite umwana ushaka kunguka ubwenge ariko cyane cyane akagira ubumenyi ngiro ahangaha rwose ntuzuyaze kuba wamujyana ukamugeza muri IPRC Huye IPRC Huye kandi nkwibutsa yuko iri ahantu heza cyane niba utazi aho yubatse kuri uyu muhanda ugana ku bitaro bya kaminuza i Butare CHUB ukomeje uwo muhanda kuri IPRC werekeza ku bitaro bya kaminuza i Butare uraca kuri farumasi uce kandi kuri izi nyubako z'ababikira uyu tugera ku bitaro bya kaminuza ibitaro bya CHUB biri mu mujyi wa Huye aha ngaha abantu benshi bafatira serivisi zitandukanye kugira ngo wumve neza uburyo hagera bitakugoye uramutse ugeze mu mujyi wa Huye ukinjira muri gare
wahita ufata kamoto k'amafaranga atarenze 300 ukawugeze ku bitaro cyangwa ugafata agataxi voiture ariko kandi niba nta mafaranga witwaje ntibigutere ubwoba ana hantu wagenda n'amaguru uvuye muri gare y'igitarenze minota 15 n'amaguru hagati y'inota 10 na 15 bitewe n'uko ubasha kugenda ntago ari kure rwose ntibizagutere ubwoba wagenda ukinjira mu mujyi ugakata ku ishusho ugaca haruguru ya One Stop Center ugaca kuri IPRC ubundi ukawugeze ku bitaro bya kaminuza y'ibitaro nakubwiraga ni iyi ngiyi urimo kubona aha ngaha bishobokera Mariya iyi nayo yakubera ikirango kikuyobora tugendere tugere mu mujyi wa Huye rwagati ahakorerwa business angaha ubanze urebe isoko rya Huye ni Huye City Market Complex yubatse mu mujyi rwagati hafi gato ya mu quartier hamwe ho mu kizungu iri ni isoko ririmo ibintu byose wakenera uramutse winjiye muri mujyi wa Huye wabisanga muri iri soko utaza aho riherereye rero nabyo ni kuri ya muhanda nakubwira ngo rikeza ku bitaro uke mu mujyi hagati uzabona aka karongo nakokeza cyane uzabona station ya esanse hafi aho ngaho kandi arandi mazu azwi cyane na inzu ya Semuhungu uzabona kandi abazi kera kwa Sebukangaga anafite amatumbi hano mu mujyi naho ntago ari kure yaho karitsiye mu kizungu rwose uyiciyemo watugera ku isoko rya Huye ukagera kuri inzu ya Semuhungu nayo ifasha kandi yafashije cyane mu kuzamura isura y'umujyi wa Huye. Ndimo nkubwira ko ahangara aho bita mu kizungu ahangara ni mu kizungu cya Huye rwose uramutse wagize nawe wabonera serivisi zitandukanye harimo ama restaurant harimo amacumbi ndetse n'ibindi byinshi wakenera kwihahira muri uyu mujyi. Kugira ngo murahabona ubucuruzi butandukanye amakenka yohi ndetse n'amaserivisi atandukanye washaka hano mu mujyi nka restaurant n'ibindi. Murahabona n'aka karompwe kariho imihanda ijya mu byerekezo bitandukanye uturutse hano mu kizungu ushobora gukomeza ugakata mu cyarabu ukajya ku bitaro cyangwa se ukongera ugasubira mu mujyi hagati quartier commercial aha naho ni mu mujyi wa Huye. Karitsiye kandi wabona serivisi zitandukanye uzasanga ama banki uzasanga n'ubundi bucuruzi butandukanye ndetse na serivisi wakenera.
twakomeje tugaruka mu mujyi turahita tugera mu ikaritsiye irimo ibikorwa bya bihaye Imana ibikorwa bya Diyoseze Gatolika ya Butare. Murahabona ibikorwa byinshi bitandukanye, murimo murahabona aya mazu, murahabona ibikorwa byinshi. Mwayibonye katedrali ya Butare, murahabona, murabona kuri prokire, murabona. Amahoteli, hari amacumbi, hari ibikorwa byinshi cyane bifasha mu guteza imbere uyu mujyi wa Huye. Tuvare hano kuri Diyoseze tugagaruka mu mujyi tatu mu mujyi rwagati downtown Huye downtown angani mu mujyi rwagati akorega ibikorwa byinshi by'ubucuruzi harimo amarestora amahoteli station za essence ndetse n'ibigo bya leta na WhatsApp muzangi ukicaro cya WhatsApp anga murahasanga kicaro cya Rwanda Revenue Authority urasanga amabanki akomeye nka Bank of Kigali ndetse n'andi mabanki yose wakwifuza gufatiramo serivisi ahangaha ni downtown. Ahangaha kandi uyu muhanda ukomeje yino kugeza kuri kaminuza ndetse wakata na rugatoya ukabugiye mu kizungu ukomeza ugenda uca mu cyarabu ukomeza werekeza kuri IPRC ugana kuri ubitaro bya kaminuza CHUB. Ahangaha ni mu mujyi rwagati. Abona rero ya ni kuri Equity Bank mwayibonye nayo hariya mwabonye kicaro cya Tecno mwabona na station ya Kobiri n'andi ma station menga atandukanye ari hano muri uyu mujyi wa Huye. Nituva rero mu mujyi tugaruka dusohoka mu mujyi turaca kuri uyu muhanda mwiza cyane ugaragaza uburyo umujyi wa Huye urimo kwiyubaka ukora ibikorwa remezo bitandukanye bigamije kurimbisha umujyi ariko no kufasha mu migendere kufasha muri transport kandi n'igihe tugezemo. Uyu ni umuhanda uca imbere y'akarere ugaca kuri stade ya Huye kandi ni n'umuhanda ugufasha kwanyura mu byerekezo bitandukanye nko guca ku kibuga cy'indege kiri i Huye ukomeza ufata umuhanda werekeza Kibeho n'ahangaha wanyura nta handi. Ahangaha kandi hari ibigo by'amashuri bikomeye nka Groupe Scolaire Notre Dame de Karubanda. Urahabona umuhanda kandi hano imbere gatoya ujya kuri Hotel Galileo
ini ya hotel iri mu mujyi wa Huye yakiriye abakinnyi bari muri Chan. Nibyo rero yukase uyu muhanda uca munsi kibuga cy'indege hafi na stade ya Huye ubugiye kuri hoteli imwe muri hoteli zano mu mujyi wa Huye, ariko nkwibutsa ko muri Huye hari ama hoteli menshi kandi meza yakwakirana urugwiro. Rero ni hoteli ya Galileo nakubwiraga iri mu mujyi wa Huye wo twahasuraga yariri mu mavugurura. Imbere yayo hari ikibuga cy'indege cya Huye, iyo ukirenze ubugeze kuri stade ya Huye. Aha naho ni mu mujyi wa Huye, dukomeza gutembera na Rising Engineer 22. Nyamuneka jya ukora subscribe kugira ngo n'ubutanishyiraho video yacu uhite tuyibona aka kanya. Kandi udufashije cyane, uraba uturemeye. Rero dusohoka umujyi duca kuri gare ya Huye, nanone wongera ufata bisi yawe werekeza mu bitaramo by'igihugu cyabite naho waturutse. Ariko kandi niba ufite akanya uzasure mize y'amateka y'u Rwanda iri Huye. Iyi ni mize igaragaza byinshi, ibitse byinshi ubugeni ndetse no mu miturire n'imibereho y'Abanyarwanda bwe byatangiye. Aha naho ntuzagende utahasura. Mwakoze cyane rero kubana na Rising Engineer dutembera hano mu mujyi wa Huye. Uruzinduko rwacu twaturarushoje dusohotse i Huye tureba ino mirima myiza cyane y'umuceri n'ibi biti bitatse uyu muhanda wa Huye Nyanza Ruhango Muhanga Kigali. Mwakoze rero kubana natwe, turabashimiye cyane, twizere ko n'ubutaha muzamuri kumwe natwe. Mwakoze kubana natwe Rising Engineer 2020.